Yesi twagarutse twihuta cyane mu kiganiro lifestyle again. Nkuko tumumaze kubimenyera, mumaze kubimenyera cyane cyane. Mbese babandi tujya twita Team Hustler. Team Hustler ni bamwe batajya bavana urushinge rwabo cyangwa se bagura amabandozi bahita bashyikira kuri Rwanda Paparazzi TV. Ubwo nibo tuba tubwira turabasuhuje Team Hustler. Gasuhuza badukurikirana mwese abakunda Rwanda Paparazzi TV bakanze subscribe, tubahaye big up, turabakunda kandi turanabubaha. Hagato ngaho murabona tugarukanye tugarukanye indi image, muri kureba Nicole, muri kureba nundi mu bebe mudasanzwe muzi, ntabwo ndi buze kumuvuga. Turaza kumenya neza ikimwicaje imbere ya kamera za Rwanda Paparazzi TV mu kiganiro lifestyle. Muri Amerika turabasuhuje, muri Canada turabasuhuje, mu Bwongereza, mu Bubiligi, mu Bufaransa turababwiye uti turababwiye uti muraho murakomeye, tubahaye big up. Katwinjire mu kiganiro rero gatoya duhereye hano ibumoso ni Gogo turi kubona ari we Nicole. Nicole tuguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi again mu kiganiro. Hello. Mm-hmm. Nicole umeze ute? Fresh. Uyu mubebe wamukuye he? Urabizi duhora tubaho udushya gusa ni ibintu bishyashya ewana duhora tubazanira. Uyu ni umushyitsi waje mushyashya mu butumwa bugufi, twicaye hano imbere ya kamera ngira ngo mutangarize abafana bacu, inshuti zacu, abavandimwe bacu. Uyu mubebe rero muramubona hano, murabona ku myifungo arifunze rwose. Uwavuga ko atifunze yaba ashatse gutera ibuye ku karere, ariko mu by'ukuri arifunze. Sister twagusuhuje. Muraho neza cyane Rwanda Paparazzi. Abakuri yawe urakomeye. Ukomeye cyane. Niki kikwicarikanye na Nicole hano muri kino kiganiro? Bicaye na Nicole ahangaha kubera ubutumwa bugufi nagiye nkurikira kuri Rwanda Paparazzi. Rwanda Paparazzi TV. Ariko ba Eric nabayaka none se ubu ngubu wicaranye na Nicole nk'umuntu umufana, cyangwa wicaranye na Nicole nk'umuntu nk'umuntu uri kumusaba ngo bagushire muri proje? Bisobanure neza baba. Nicaranye na Nicole ku bintu byose, kumusaba ko akiba muri proje, kumufana, kumukunda, ya byose. None se kugira ngo ujye mu butumwa bugufi ugomba gusaba Nicole cyangwa nayo ni umukinnyi nkawe? Cyangwa yaje kugufasha kukwakira, bimeze bite? Nicole ahangaha namumenye mbere yuko menya abantu. Niyo mpamvu namwegereye ndamuganiriza, arabimbwira, hanyuma nza kuza kureba nawe ndabyishimira, araduhuza, yabavanye kiriya ngaha. Yandi magambo ni ukuvuga ngo Vava yicaye hano ni umukinnyi mushya wakiriwe mu butumwa bugufi, yenda niko nicyo buriya yashatse kuvuga. Nibyo koko Vava yakiriwe mu butumwa bugufi akaba ari kumwe na Nicole. Nicole bivuga nk'uko musanzwe bimenyereye mu muco wacu mu butumwa bugufi, mu muryango wacu mugari ugenda uba mugari butwara abakinnyi 22, noneho umwe yatuvuyemo. Ubwo ni ukuvuga ngo ahari Vava ashobora kuba aje kwinjira mu cyuho cyari gihari. Icyo nababwira cyo murabizi, proje yacu yubatswe, uburyo yubatswe ni uburyo bwa buri muntu wese ufite impano ashobora kwinjira mu butumwa bugufi. Mu gihe yaba afite impano, afite ubushake, niko proje y'ubutumwa bugufi yubatse. Niyo mpamvu mubona kenshi dukunda guhora twakira abashyitsi, twakira abinjira. Nawe niba wiyumvamo impano, tuguhaye karibu muri Rwanda Paparazzi TV ndetse no mu butumwa bugufi, ukaza nawe kwigaragaza. Nta kiguzi, nta na kimwe, ni ukubahiriza amasaha, kubahiriza amabwiriza no kubahiriza no gukunda akazi. Ubwo rero reka twikomereze. Njyewe ngiye kubanza nganire gatoya mbere y'uko nsubira kuri Gogo cyangwa Nicole. Ngiye kubanza nganire gatoya na Vava. Vava, mu buzima busanzwe usanzwe ukora iki? Nanicaye biraho akazi nayo mfite, niyo mpamvu muri kina social media cyane.
Wari wicaye nta kazi wari usanzwe ufite. Warize uri umunyeshuri cyangwa wari uri muri ntuza muri vaka? Narize. Wa gatandatu. Ibijyanye na software. Ngomba ko byose bifitanye isano n'ukuntu. Yego. Aha, tukiri kuganira. Kuki wahisemo kuza mu mafilime, kwinjira mu ruhando rw'amafilime, ukumva ko ugomba kuza gukina amafilime? Wabyiyumvisemo gute? Ndabikunda, kuko mfite n'impano. Ibijyanye na filime, ndakitinga neza cyane. Uracting? Wigeze wakitinga? Hari filime wigeze wakitingamo ku buryo wakuvuga uti ndabizi? Urabona, iyo uri umunyeshuri. Yego. Ibintu bigenda mu bigo n'abanyeshuri bagenzi bawe bakubwira ibintu wabikora babishobora. Rwanda Paparazzi TV ni ubutumwa bugufi nabimenye mbere. Biganiriza bamwe mu banyeshuri bakajya bambwira wowe ufite impano ushobora kuyikoresha. Kandi rero njyewe mfite ahantu mfite n'abashuti babimfasha bavuga negereje kode ndamubwira se urabona nabibasha tuwabibasha. Uraza mbega muri make ukurikiza amabwiriza wumva ugwamo neza uti ngomba kwinjira ubutumwa bugufi. Tuguhaye karibu rero again mu butumwa bugufi, uraza urisanganiye ubutumwa bugufi n'umuryango ugenda waguka ku buryo Imana idufashije dushobora no kuzaba dufite turi nk'abantu nka 50, ugasanga mu Rwanda gurupe y'ubutumwa bugufi ariyo nini cyane ifite abakinnyi benshi. Aha, nawe rero tukwakiriye mu butumwa bugufi. Yenda mbere yuko subira kuri Nicole gatoya, vava, ugitekereza kwinjira mu mafilimi, gutangira gukina, ufite ababyeyi? Oya. Nta ufite. Impamvu nari nkubajije gutyo, nari ngiye kubaza ntiwabarigeze kuganirizaho abantu, abavandimwe cyangwa se ababyeyi, ukababwira ko ugiye kwinjira mu kazi gakomeye ko gukina amafilimi? Mbega nakubibabaza cyane nkabwira umuntu uje mu butumwa bugufi, nkamubaza niba yarageze kuganirizaho famiye cyangwa se akaganiriza ababyeyi cyangwa se imiryango, kuko ni ibintu dukunda kubona cyane, dukunda guhura nabyo muri kano kazi. Winjira mu gakino sometime ukaba famous, urakunzwe, abantu baragukunze, noneho kubera utabiganirije abiwanyu rimwe na rimwe ugasanga bagarutse kubaza twebwe cyangwa nk'abayobozi bashinzwe kwakira abakinnyi, akakubaza ati umukobwa wanjye cyangwa se umwene mama cyangwa se umuvandimwe ibi bintu wamushizemo umwishyura gute cyangwa se yabyinjiyemo gute? Icya mbere cyo biragaragara ko uri mukuru, ushobora kwifatira icyemezo. Ariko se niyo mpamvu nari nkubajije niba udafite ababyeyi, hari umuntu wo mu muryango mwaba mwaraganiriyeho kuri ibi byerekeranye n'amavuko? Mfite mukuru wanjye n'umusaza wanjye. Umusaza wanjye wa Texas, mukuru wanjye ni mu Rwanda. Urumva nibo basa nk'abahagarariye ababyeyi banjye. Namwicaje mukuru wanjye ndamusura, ubwo rero ndabona bimeze gutya ntajye kujya muri filime. Ubwo ndabikunda nawe arabibona, ubwo ndabikunda sinzi niba hari icyo wamfasha cyangwa inama wabwira mbere yuko ngiye mfata umwanzuro. Arambwira rero niba ubikunze wumva ubishaka nta kintu bizangiriza ku kintu runaka mu mapajoro witegura wabijyaho nta kibazo, nanjye ndabyemera ndavuga uko ngomba kubigenza ko byakunze. Kibisubije neza cyane. Noneho rero uravuze uti ubiganiriye na Nicole, ntabwo wigeze ubaza Nicole ute se iyo umuntu akinjira muri filime ahembwa gute cyangwa se inyungu ayibona mu gihe kingana iki? Benshi bakunda gutekereza yuko iyo baje muri sinema ariyo bakinjiramo, abenshi bibwira ko umuntu aba aguye mu mafaranga atangiye kuba umukire. Wowe ibyo bintu waba warabiganiriye na Nicole akagira ikintu abikubwiraho? Nawe mfite uko ndi bumubaze. Natangiye kubiganiraho nawe. Yego. Hanyuma ahita ambwira rero uzabanze uze dukore ibindi nzagenda gusobanura, nawe uzaba ubibona urubuntu. Ugomba kuzagerageza nkareba ukuntu bimeze. Nanjye nzaba mbibona. Yes. Baravuga ngo umuntu w'umunyempano iyo umubwiye gutyo yinjira mu kazi,
udafite imana arakubwira ati oya nzajya nza unyishyure ubwo ngo nta mana bafite no kuvuga ngo vava yisanze aho ngaho yumva ko agomba gukora kuko nubwo nti wabona ikintu utabanje kukivunikira nti bazana kubeshye ko hari abapfumu batanga amafaranga never no kubeshye no kuvuga ngo umuntu abone ikintu kubera yakivunikiye twagiye kwa gogo gogo umaze kuganira na vava wewe utinze umaze gutinda muri filime no gutumwa bugufi yitinzemo wavuga ko ubumaze kumera nka kizigenza mu gutumwa bugufi yabatabeshye uganiriye na vava wamuhaye kizere ki kuri dreams cyangwa izozo wamuhaye kizere kingana gute kubintajemo ko afite ko bishobora kuzagirira kamara ngira ngo ntabeshye ubutumwa bugufi niba ntibeshye ndi umuntu basanaho batangiranye nayo kandi dufite aho tugeze hashimishije kurusha aho twavuye so rero njye yarabinsobanuje nk'umuntu bimaze n'igihe uzi uko bikora n'uko bimeze ndamusobanura rero reka nkubwire niba uje muri bintu bya movie ushaka kugira icyo ubonamo bisaba wibeshye niba ntabeshye ngira ngo hari benshi twatangiranye izi saha tutakiri kumwe kubera yuko bo baje bazi ngo barabona amafaranga ariko bino bintu bya filme noneho byongeyeho duhemberwa kuri YouTube mugenda gahoro uko mugenda gahoro niko mugira icyo mubona narabimusobanuriye ndamugawe nuza muri izi filme wumva yuko uteganya kubona amafaranga uzahita ubona amafaranga ako kanya nta minsi uzamaramo ariko niwumva yuko uje kwerekana impano yawe ukumva yuko ushaka gushyira impano yawe hanze hari icyo uzageraho ndamubwira nti ushobora kuza mu butumwa bugufi wakina aka episode kamwe tubiri hakagira undi muntu wo hanze ugukunda akakubwira ati noneho ngewe ngwino ngukinishe episode eshatu ndaguhemba ayangahe urumva zanyungu zivuye hehe zivuye mu butumwa bugufi kuko iyo utagaragara mu butumwa bugufi ntabwo uwo nguwo yari kugira gute yari kukubona naramusobanuriye nk'ubu ngewe ubutumwa bugufi hari byinshi bumaze kungezaho kuko hari abambonye muri mu butumwa bugufi no muri houseboy nyina zica kuri Rwanda Paparazzi TV mu zindi filime urumva rero iyo ntaza kugaragara mu butumwa bugufi cyangwa muri houseboy zose zica kuri Rwanda Paparazzi TV nta kintu ibyo ngibyo ntabwo abo ngabo bari kugira ngo bambone urumva we niba ashaka kwinjira muri filime mu butumwa bugufi nk'uko nabimusobanuriye agomba kwihangana hari ibibazo duhuramo nabyo akabyihanganira ariko ngira ngo ibibazo byinshi ntabwo biba bireba abakinnyi biba bireba abosi ariko urumva bose nawe ntiyagira ikibazo ngo abure kukibwira abakinnyi bagomba kubibabwira bakamenya uko bimeze ni gutyo rero namusobanurira arambwira ati ngiye mfite impano nshaka gushyira hanze n'ibyo by'amafaranga niyo byaza nyuma nta kibazo aha ubwo umaze kumusobanurira gutyo yagusubije iki yakubwiye iki umusobanuriye gutyo hari umuntu ushobora kubwira gutyo rimwe na rimwe akabacitse intege agacika intege akavuga ati bino bintu ndabona ari indyankuri wewe yagusubije iki vava byanyeretse yuko we ikimuri ku mutima ari ukwerekana impano afite muri we ni nayo mpamvu twicaranye hano imbere ya kamera izi saha kuko iyo aza kumva yuko we ashaka inyungu zindi zitari ukwerekana impano ye afite muri we ntabwo yakagombye kuba ari hano yari kubinganiriza nkamubwira ni oke uzaze wenda tuguhe tugira amasezerano buri mukinnyi wese winjiye mu butumwa bugufi aba agomba gusinya iyo nza kumubwira nti uzaze dusinye amasezerano yari kumbwira ati oke nzaza namuhamagara ugasanga nafashe telefoni tugahana gahunda akazica iki n'iki ariko uyu munsi ya mbere nyangamugayo duhana gahunda arambwira ati nta kibazo ndaza amasezerano tuyasinye tutangire dukorane aha noneho reka niruke njye kuri vava gatoya nk'uko mwese mubisobanuye kandi birumvikanye ababakurikiye babyumvise muri make vava umaze kubigoga amaze kukuganiriza uko gahunda zose zimeze muri wewe wumvise nta rugendo rurerure wumvise rurimo ndetse n'imvune
imvune irimo ugitangira ya ni urugendo rurerure cyane cyane birenze uko nabo mbitekereza njyewe yego ko urumva no bwa mbere ya urugendo rurerure hariho byinshi ngomba kubanza kumenya ngomba kwiga kuba gutwara ibintu nk'ibyo ngibyo urumva no urugendo rurerure bitafite byinshi byo kwiga okay harimo aba harimo abakinnyi uyu munsi barimo gutumwa bugufi bari mu butumwa bugufi bagiye batanga ubuhamya bakinjira mu butumwa bugufi bakavuga bakababaza bati hari ahantu waba warigeze gutrayinga cyangwa kugerageza kujya kuhasaba kwinjira muri filime abenshi hafi ya bose iyo umubajije usanga yaragerageje kwiruka mu mafilime menshi ariko ntabona amahirwe yo kwinjira muri izo gurupe wowe ibyo bintu byigeze bikubaho waragerageje bangiraga iki kukwakira bigenda byanga okay ntibaguha amahirwe bigaragaza nanjye nerekane icyo nshoboye icyo ushoboye bigenda byanga ngira ncika n'intege ndagase ubundi ndi mubiki ariko nanone nareba nkavuga oya sinzaje gucika intege yega nkomeye ahangaha ndi yatakukora TV ubutumwa bugufi hantu hanjye n'imana yari yarakugeneye muri bake yes agahiza abadukurikirana mwese murabyumva ntizamvune z'abahanzi nk'uko bimera uyu munsi na gogo kera zo mu butumwa bugufi ndumva nawe icyo kibazo yakitubwiyeho ni bose hafi ya bose usanga guys bose bavuga ko kubinjiza muri maproje yo gukina amafilime birabagora cyane aka kamesaje rero karareba abantu abadirekta cyangwa abandika amafilime guys mukore mugire neza mukiriho nimba umuntu akubwiye ngo mfite impano yo gukina filime guys muhumwanya reka kumubuza kuza kugira ngo yerekane impano ye gerageza umuhe umwanya kuko nawe ahantu buri ntabwo ubuzi Imana iba yarabikoze kugira ngo ibe yaguha iyo proje ngo uyikore so ako kamesaje kari agaciyemo ubwo nabwiraga abafilmmaker abagenzi bacu mujye mugerageza mutange uburenganzira ku muntu uwo ari wese yaba umuhungu yaba umukobwa muba uburenganzira berekane impano zabo kuko kuza aba ari amahirwe ejo bundi ushobora gutangira ikintu gutangira proje ikagera aho ngari nziza jyewe nk'uyu munsi vidi nkaba nditaye nk'uko na Big Boss yatashye noneho Nicole na bagenzi be bagakomeza uwo mushinga kugira ngo ntuzahagarare nta muntu umwe wigira reka twikomereze bibava uyu munsi winjiye mu butumwa bugufi urumva ari izihe mpinduka ugiye kutuzanira mu butumwa bugufi ni iki ngiye kuzana ntabwo murambona yego uburyo nitwara ngiye kuzana bishyashya ubwo nanjye ndi bushyashya gukora impinduka nyinshi akamubaza akantu kamwe ku bantu bagufollowinga ndikubariza imbere ya kamera urumva wiyemeza ko uzakora ibishoboka byose ama episode y'ubutumwa bugufi ukazajya uyabagezaho kugira ngo barusheho kumenya ubutumwa bugufi ahantu hose ndabasezeranya muri episode ya mbere uzasohokeramo ninde muntu uzabanza kwereka uko wakinnye ninde uzabanza guha iyo link kugira ngo umwereke ko uko wakinnye uko watsinze mu bantu bawe abuze mu bantu banjye nzi umuntu wa mbere nzaye arashyigikira duje papa musaza wanjye ni umunyamakuru witwa nde Liandre ok Liandre ndamuzi niwe wa mbere nzi uzamubwire uti fungura ntacyo uzamubwira fungura link urumva uwa kabiri ubwo azaba ari inde umusaza wa Jonde umwe ari kuri ubanza n'umukuru wanjye tumubwira uti reba nabikoze ariko uzajya wongeraho n'ijambo uti ni musharing yes guys rero murimo murabyumva ni bava turi kumwe hano mu kiganiro lifestyle yari kumwe na gogo niwe ya yes vava uti rwose akazi bazagakora neza bazasharinga ni byiza cyane hariho akandi kantu wenda nakubaza muri filime nyarwanda harimo
ibi buriya harimo usanga zirimo ibyiciro. Harimo abantu bagenda bakina acting yenda ziya zo kurasana z'abasirikare, ugasanga harimo abakina ayo marori, ayo mbega amafilimi amezo. Hari n'abagira comedy, hari n'abakina live impuza love story. Ni ukuvuga ngo ibyo ni ibyiciro by'amafilimi umuntu ashobora guhura nabyo. Imbere ya kamera ni iyihe role wumva utazabasha gukina, yenda nk'abantu bagukurikirana bari kwibaza baravuga bati baranakureba physical ukuntu umeze, akavuga ati ha uriya jyewe ndi vid cyangwa ndi umundi mumwanditsi director namuha iyi role, wumva ari nk'iyihe role ishobora kuzakugora muri runo rugendo twibutangiye nkijyanye nko kuba bari kugutereta cyangwa wowe utanga kaya ku muhungu, iyo niyo wavuze yagoranira iragoranye ufashe hasi nibuka ibuye. Ubu ni ukuvuga ko utagira umuntu mukundana n'ujya umwake? Nawe si umukobwa ungana nkawe yaba adakundana? Gukundana narakundanye, ariko urumva ko atari ibintu byanjye. Okay, aho niho nshaka. Warakundanye ariko mu gukundana kwawe uwo muntu wamwerekaga ko umukunzi, ubwo buryo wamwerekagamo ko umukunzi urenda kumbwira mu kubikora muri filime ubyereka umuntu noneho bitari na serie ko mukundana, nibyo bivuga utashobora? Naziraga bigikomando akazi kuba romantike. Barabyumvise rero ngo ntabwo azi kwerekana, mbega urumva ko yakoraga gikomando. So reka noneho mubaze noneho rero wumva wakora noneho ukumva life feeling kumva irimo neza nimeze nka gute muri icyo gihe? Zaterwa na role zatanzwe muri ibyo tugiye urumva nk'umuntu wiyemeje ntabwo nabura icyo nakora, ntabwo wabura icyo wakora. Ariko burya rero n'abantu baba badukurikiranye nabo buriya baba bari kuvuga bati reka twumva yari buvuge iriya niba yumva atayishobora. Hari we reka hariho ikintu umuntu aba yiyumva aba avuga ati uramutse umpaye nk'iyi role yo gukoma abatipe cyangwa yo kubakubita cyangwa se yo kuba jyewe ndi cuyi y'umukobwa cyangwa se niba izakigabo, kubera ko twebwe nta action y'intambara cyangwa y'abasirikare irimo, haba harimo rib kuba rib, harimo umukobwa wo muri rib, hari umuhungu wo muri rib, zimeze nk'uko nguko cyangwa se izindi. Urenda kumbwira ko nta nimba uba wumva wako we uyumva aba bamaze kumiga isubizo nava muri ibu nziza se bashobora ubumanego mwiza cyane. Yes, ikiganiro ni lifestyle turimo turaganira na Vava ndetse na Nicole. Nk'uko mubyiyumviye tuba twashatse kugira ngo tubagaragarize abantu turi kumwe n'ibyo bagiye gukora, gusa tumureba gutya turamubona tukabona koko ibyo gukina ari romantic hari igihe bitamushobokera, ariko nanone ntawamenya hari igihe byamushobokera. Vava, mbere y'uko tujya kuri Nicole, ko mbona mu kukureba kwawe murabona wambaye nk'abahungu, kuki ukunda kwambara nk'abahungu? Wakureba yana kuibeshaho yagira ngo ni umu bodyguard wa Nicole. Kubera icyo ubikunda cyangwa se wabyiyongoje gute? Simbizi ko ubikunda ariko uyu munsi tukwakiriye ariko wambaye nk'abatipe neza. Ntabwo nabyiyongoje ahubwo ndabikunda. Urabikunda? Ubikundira iki rero? Birambera. Birakubera? Iyo urenda kumbwira ko iyo wambaye ibyo bakobwa uzanga bitakubera. Sinari nabibasha. Sinari nabibasha. Ngatambuka ko mbere. Wumva ari ibintu bitashoboka, ibintu bikomeye. None se ko hari umunsi uzahabwa role bigusaba kwambara nkawe? Yakwambara nk'abakobwa kuko ntabwo uzahura uhabwa role
zikugaragaza nk'umuhungu cyangwa nk'abasirikare cyangwa hari izindi ushobora gucurayinga ngo turebe impano yawe ugwamo neza igihe bizagenda gute imyenda y'abakobwa surayifite mu rugo hari iyo ufite cyane ari serious urabyiyumvira rero abafite amatsiko menshi kuri vava mwabyumvise yababwiye ibintu byinshi ufite ikibazo cyangwa se ikindi amwibazaho muze kujya hasi mutange comment hanyuma ubutaha mu bindi biganiro namwe tuzahera kuri izo ngizo comment z'ibyo muzamwa mubajije cyangwa muzaba mwadusigiye bimwerekeyeho hanyuma gogo ndashaka none ugire icyo ubwira vava hanyuma muze gufata n'ariya masezerano uyamuhe ndumva yazi niba yanayasinye birashoboka gira icyo umubwira mbere yuko umuha aya masezerano ari hano icyo namubwira kuri iyi saha niyinjira mu bintu bya firme akumva ibintu abantu bo hanze bazamubwira monsheri nta minsi uzamaramo kuko umuntu azaza akubwira ati aguca intege neza ati se gute ukina ukwezi kwa mbere kurashize ntibaraguhemba yego kwa kabiri kuraje nturahembwa ese uba wumva amaherezo yawe ari ayahe yego njye urugero namuha ni rumwe ninjira mu butumwa bugufi hari abo nasanzemo nasanzemo njyewe baba barakoze nk'ama episode nk'atanu hari niba atarane yari cumi n'icyenda cumi n'icyenda ninjiramo ndi mushyashya ariko ndakubwiza ukuri abo nasanzemo bagerageje kunyumvisha yuko ibya firme nta kintu byamarira ariko izi saha bavuyemo bansigamo bavuyemo bagusigamo izi saha bumva yuko nkiri mu butumwa bugufi nabo ubwabo bikabatungura bikanabatanga ayandi magambo bashaka no kuba nabo bifuza kuba bagarukamo ariko hari n'abashaka ko bagarukamo ariko ntibabone aho bahera kandi bamubwira ngo bagarukemo kubera iki kubera ibintu bagiye bavuga akaza akajya mu gutwi kwa kanaka nta kintu uzabona ntaki ariko izi saha vidi ntabwo yabona ayo madorari ijana aturutse kuri YouTube ngo ayarye wenyine anyway ndagira ngo mbwire n'abantu birirwa baba bambaza abo twakinanye cyangwa abo hanze ngo ese ngo mu butumwa bugufi turahembwa mbabwire njyewe ndabihamya neza ijana ku rindi imbere ya kamera njyewe amafaranga yo mu butumwa bugufi nayariyeho pe narayariye nta nubwo nari nzi yuko yaje nagiye kubona mbona akamesaje kuri telefone mbona handitseho Mugisha Frank ndavuga se ntabwo najya kuvuga umubare si make kandi si menshi gusa icyo gihe nayabonye nari ndi gushutinga ahantu mu yindi filime ndangije ndamuhamagara ndamubwira icyo gihe naramuhamagaye arambwira ati buretse ndi bize ndaje ndakuvugisha aje guhuguka ndamaze se vidi iyi mesaje yari iyanjye cyangwa yayobye arambwira ati ni iyawe ati mu kanya ndaje musobanurire hashize nk'isaha yaransobanurira arambwira ati ayo ni amwe mu mafaranga twagerageje kubona YouTube yaduhaye bakeya mu bantu twatangiranye hari abayaburiyeho naburiyeho yego ewana nahisemo hamagara umuntu ninzanira icupa nk'imwe rigenda ahembwa aka kanya noneho abantu bagira ngo nibyo kubabeshya ndabwira njyewe maze guhembwa bati zihembwe mu biki ndamubwira nyine hari firime nyinamo gutya na gutya bamaze kuduhemba ewana rero vava icyo nagiraga ngo mubwire ni kimwe nuza wiyemeje yuko uje gukorera amafaranga ntacyo uzageraho ariko niwihangana ukumva yuko ewana intego yawe ari ugukina firime ukumva yuko ushaka gushyira impano yawe hanze rega nk'ubu ngiye bamaze igihe kinini mu bya firime nshobora kubona ukuntu wakitinga ejo muri filime runaka bakansaba umukinnyi cyangwa akakubwira ati hari n'abandi bashuti bagiye bashobora gukina iyo role nkabona iyo role bari kumbwira uyishoboye kuki ntashobora kukujyana si ibyo bihumbi icumi cyangwa bingahe ngo ubirye nawe wagenda ukabirya ariko niwinjiramo ufite tageti yo kuvuga ngo
vidi uko nyinishije twe dushotinga buri dimanche kavuga ati buri dimanche natama amafaranga yanaye nzavamo ewana uzabantu bavuye mu butumwa bugufi izisaha bifuza kugarukamo badafite n'ubushobozi bwo kuba bagarukamo ni benshi cyane kubera iki kumva yuko njye hari na benshi twagiye dushwana kandi ati ngo covid nta guhemba ibiki n'ibiki nkabwiye mu share njye mfite icyo nshaka kandi hari ibyo maze kugeraho izisaha bifuza kuba babigeraho bikanga rero kamugira inama imbere ya kamera wicare wumva yuko ikintu cya mbere nyamukuru ari ukwerekana impano yawe atari ukuvuga ngo njye ninjiye mu butumwa bugufi kujya gukorera amafaranga kujya kunowerekana impano njyewe ninjiyemo iyo nza kuba ndi umuntu wumva amabwiriza isaha rwose ntabwo nakagombye kuba ndi mu butumwa bugufi mba naragiye kera mwabyumvise vava urumva impanuro uhawe na ndetse na Nicole Nicole amaze igihe mu butumwa bugufi ndumva ubutumwa bugufi igihe tubutangira hari hashize ngira ngo nk'amezi nk'abiri butangiye cyangwa atatu ndibaza nibwo Nicole yajoininze ubutumwa bugufi wavuga ko ko hari icyo umuntu amushinja yaba abeshye cyangwa yagize gutya bijya bibaho hari igihe umuntu akora udukosa dukeya tukabaho ariko icy'ingenzi ni ukumenya ati iryo kosa ryabaye ejo ntizasubira ukamenya uti urahanga kandi ikindi cya kabiri umuntu w'umunyempano ntabwo agivinga arakomeza akomeza kujya apa ntabwo arike ubwo udafite impano nta nk'abo ngabo nyine aba yakubwiye gutya gutya nta kintu na kimwe ushobora kugeraho utavunitse kwa ya ubwo rero muri izo mpanuro aguhaye ni nziza cyane akubwiye kandi n'ubyubahiriza wumvise baba uzagenda neza cyane kandi urushaho kuba yenda wanatera imbere kurushaho uyu munsi ushobora kutangirira mu butumwa bugufi ejo bundi ukazisa rero buri muntu wese yisanga mu butumwa bugufi ndumva rero muri makeya ari ibyo ngibyo nkabyo cyane cyane tujya twakiza abantu baje mu butumwa bugufi ya ubwo rero mbere y'uko tujya ku musozo wa kino kiganiro reka ngusabe Nicole hanyuma ugire icyo ushyikirize ayo mabwiriza yanditse ndetse yanasinye noneho uyamushyikirize vava hanyuma vava azajye ni nk'impamba azajye ayasoma ayasubiremo agende neza neza amenye amabwiriza yacu icyo avuga ndumva rero wagire narwe nabaza cyane aho ijambo ukagira icyo ubwira vava ya vava rero icyo namubwira aya mabwiriza wasinye mbese amasezerano twagiranye ngira ngo ni 90 iyo ugerageje kuyubahiriza utinda mu butumwa bugufi ariko hari icyo uvuze ntasobanukiwe 90 ni iki ni 90 ni 90 ni ukuvuga ngo ni ukuvuga n'amabwiriza 90 amabwiriza 90 nagira nayakurikiza azatinda mu butumwa bugufi aya mabwiriza nanjye niyo yatumye ninda mu butumwa bugufi niyo yatumye na n'isaha nyicaye mu butumwa bugufi iyo ntaza kuyubahiriza ngo njye hirya no hino ntabwo nakagombye kuba ndimo ariko nuyakurikiza ewana tuzarambana amabwiriza ye n'izindi filime zizaza nyuma zizajya zica kuri Rwanda Paparazzi TV turazifite nyinshi dufite izindi proje nubwo ubu ngiye kuri Rwanda Paparazzi TV ndi muri proje ebyiri hari iyitwa Houseboy n'ubutumwa bugufi uzajye wirebere iyo noneho iryoshye kurusha ubutumwa bugufi niko navuga rero ushobora kuzitwara neza nawe mu zindi proje zizaza ukaba wazijyamo aya mabwiriza nuyakurikiza ewana tuzabana kuva ku wa mbere kugeza ku wundi wa mbere vava noneho nawe gira icyo umubwira no muri rusange promising abantu bari kukureba ubabwire uti rwose ndahari donc batabona ko yenda ari ibintu turi kwikorera aha n'abandi bo muri amerika buriya buriya musaza wawe buriya arabiza urara ejo nidushyiraho ikiganiro uzumva guhamagaye abwiye ati nakubonye so ngaho ugira icyo ubabwira kugira ngo tujye no ku musozo w'ikiganiro n'abari kure buri umwe ajye mu kazi ke njye icyo navuga
nabanza gushimira niko. Mhm. Yeah. Okay. Kuba ni janga bera kamera bera mwese. Mhm. Bera bafana. Okay. Nabanza gushimira niko. Yego. Kindi navuga na nabasezeranya. Mhm. Nje kwigaragaza. Okay. Nimpinduka ibintu byiza bisa neza. Yeah. Dere imbere. Okay. Kindi navuga ku babyeyi. Cyangwa abarira abantu mu gihe umuntu agusabye ikintu ubona gishoboye namavuga ku mwima amahirwe yego nasaba ababyeyi umwana igihe amusabye ikintu avuga mama cyangwa papa ndashobora gukora gutya ndashobora kujya muri filime yewe ni ibyo ngibyo nakiha umwana amahirwe ntabwo uzahazaza mu gihe njyewe nkashimira n'abandi bamfashe kwemera ko ndaho urumva byanze ntabwo nazongoje kubikora kandi yabyanze Okay. Yes, ni vava mwari muri kubona imbere ya Rwanda Paparazzi TV ikiganiro cyari lifestyle hanyuma akaba nawe official yinjiye mu butumwa bugufi kuvuye umunsi wamubona mu nzira agenda uzajya umenya ko ari umukinnyi w'ubutumwa bugufi twamuhaye karibu tumuhaye n'amabwiriza ye agomba kuzajya asoma mbere yuko ajya kwica gahunda cyangwa se akavuga ati natinze nkora ibi ajya amenya ko hashobora kuzagongana nibwiriza rimwe aho ngaho kandi bikaba ikindi kibazo mbere gatoya ni gogo twari turi kumwe gogo gira icyo uvuga nawe ubwira ugira icyo ubwira no ku bantu yenda bafite impano bagifite ubwoba bwo kwinjira muri sinema noneho tujye ku musozo w'ikiganiro ikintu nabwira abantu baba bafite impano bashaka kwinjira muri sinema bagerageze bareba abo bakwegera nk'uko bava yatinyutse akazi akatwegera tukaba tumwakiriye mu butumwa bugufi nanjye ni gutyo ninjiye ntabwo nari nzi yuko ntabwo ndaba umusitari bihambaye ariko hari aho ngera nkabona baranzi nge ntabazi urumva ni ibintu biza gutyo utabipanze umuntu wese wumva yuko afite impano yitinya nareba umuntu nashaka ce kuri runaka mubwiye ati wamfashije nkagera aho nagera azahagera ikindi uwaba ari kureba kino kiganiro akaba yifuza kujoininga ubutumwa bugufi najya muri komenti abyandikemo tuzamufasha yinjire mu butumwa bugufi cyangwa se n'ahandi hantu yakwifuza kugera tubaye tubishoboye yahagera nanabibutsa kujya hasi ugakanda subscribe ugakora share tubagira na komenti kandi turabakunda cyane ubutumwa bugufi kuba mutora hafi. Okay, mwabyumvise rero ikiganiro cya lifestyle nkuko bisanzwe muvuga kuri mikoro ni Vidi Frank nkuko bisanzwe. Guys, hirya no hino ku isi turabakunda cyane kandi tubabwira ati mujye muhora aho ngaho mukanda subscribe munareba filime zacu zisohoka buri munsi. Ubu ngubu tubararikiye ko muzabona vuba cyane. Ni Houseboy niza soka vuba ishobora gusohoka vendredi kuwa gatanu cyangwa se ubutumwa bugufi aho ngaho gusa. Ndabashimiye rero mbabwira nti amahoro y'Imana abane namwe kandi tunabibutsa ko muzajye mukomeza mwibuke Big Boss wabaga muri groupe yacu mumuzirikana buri uko ugiye gukubita isengesho usengera umuryango we wasigaye n'abana be. Ikiganiro nakagaruka rero ndabashimiye vava ndetse na Nicole mu kiganiro cyiza tugiranye Imana ibahezagire.